gatore ku rwande rw'umoso atanga umupira ara mu kibuga hagati shaka nimero kwa Karim atanga umupira muremure mu kibuga hagati ariko chabarara atanga umupira ariko timo pembe dikoga ubu n'uburyo kumibwe yabonetse mu kintu navuga kuva munota hafi tanishize Aise Kigali yari tama guhindura umupira vuba cyane kwa Lawal. Akire vare katurebe Boubacar Lawal. Ze ko apana. Ya desempe. Bara kina vare ko umusifuze temeza ko katuron kati yararirie. Eko beta dan kripe mate mapembe. Ni kature ni no konta atake cya tanga kabari ni Jisteika ngariko. Ariko Musivatia yararirie umukino ujya kwa Karim Karim Matentire ntacyo akoze afunze rimwe atanga umupira mu mugongo wa Dennis nta kindi rero akoze uyu nguyu ni Jesse ikinishije mugenzi we nirinde zina ndetse na Landu izina rya gros kwita ni kumuga nkunyambaga kuvageze mu Rwanda Christian Landu Karim, uyu Karim ni nabonye ni mubi, Karim asubiza inyuma umupira kwa Christian. William atanga umupira kwa. Ikipe y'Ikigali, cyo gitego cya kabiri goga. Bibiri by'ikipe ya DSMP ubusa bw'igariro. Ramadan asubiza kuri zere kumusifuzi. Mamudu Keita afite mujye kuruka mutekereze ibyo mwakoze mu minota 45 niba hari ibyo mwakongera cyangwa se niba mwakuta icyo batakoze mu gice cy'ambere akaba ikuru ngo ubu yaba nk'uko Kwizera Piero afite umupira iza kwa Fabrice Kakule mugeni Fabrice kwa Haruna Niyonzima ku mupira wa mbere Haruna kwa bakina vuba ariko umupira wa Lawari ntiwagiye kuri Haruna hariya mu kibuga hagati Kakule mugeni Fabrice kwa Ramadan kwa Christian Christian atanga umupira muremure Shaban Tabara igice cya mbere wabonye ko byanze kuri Pierrot bona bane bose hari abatanu bose ku misatsi baratandukanye nuko Chabarara arawutera ariko aheza kwa Pierrot ariko biranga igitekerezo cyari cyiza nibyo ya Chabarara nakijya kuba kuba umupira muremure ariko kari koroshye cyane bishyira ratifu agapira nivuta ni kuvute aturebe mu kibuga gatera kwa ati amuri kose ko turakomeza umupira muri meko Ntwari Fiacre ahita ufata mu byo gworoshye Ntwari Fiacre dasuzuma umupira mu kibuga hagati kwa Kwizera Piero kwa Ramadan biyuze cyane kwa Lawal na Christian Ragara bebe byiza cyane kuri Ntwari Fiacre kuko basaga nk'aho mu byukuri mutabye mu nama Dennis ntari kugera mu matsina cyangwa se kugera kure muri Champions League Haruna Niyonzima Hawenzi batanga umupira kwa Lawari kwa Chabarara yabinanira kuhindukira kwa Chabarara turi kuba kina vuba ni kwa Haruna Niyonzima ariko arahagarara Haruna Niyonzima ariko Ramadan umupira utera hejuru tujya buri kibazo Pierre agaterura agapira umupira usubira kwa Kwizera Piero ngira atanga umupira ashaka ariko